So, Angie. Vamos, João! Ya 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 kumbe burya babonanye mana yanjye we njanje birarangiye pe birarangiye none aho ndapfuye ndashize aha Bosco iki cyaje gitumye rero nkuzana ngaha yego mwese natakugoye tujye mu magambo makeya Nukubaza ku mutungo wanyerejwe nyine wabuze mu buryo butumvikana. Ni wari ufite miliyoni zirindwi zo guhemba abakozi. Ni ibibazo giye kukibariza. Ukahita usubira kuri site. Nta kibazo rwose ndababwiza. Ikibazo cya mbere. Ako kabari urakazi. Kabari nari nanywereyemo? Wari wanywereyemo. Bakwibaye mu muryango. Nyine ndakazi. Uretse ko nakibuka neza. Nago kibuka neza. Yego. None se kuvuga ayo mafaranga bari yakwibye. Wanywaga inzoga iki agasembuye. Nyine urabona ko akona nagiye mu kabari n'ubwa mbere ngiyeyo. Ntabwo ndi kwibuka kabari nanywereyemo n'ibyo nanywereye by'uko nisanze nasinze nasinziriye. Ubwo se ko wisanze wasinziriye warishyuye aho wanywereye. Narishyuye. Warishyuye? Nuhise wishyuye ute kandi amafaranga bari bayakwibye. Ntago bisobanutse, bisobanura neza. Hariya nabwo ntago nishyuye. Byumva. Brenda rero iyi kampani yaranyobeye. Waramubwiye uburyo munyanga, ibintu mbese sinzi ukuntu imeze. Urumva? Ni ukuvuga ngo injeneri yikorera ibye. Mutoni nawe wandagiye kano kazi sinzi aho urakunyeje ngo nziranye ngo na bosi gute ngo profesa tuziranye gute umva ese ubu ngiye biraze kundenga pe neza neza si kino nkora ngiye ubu nari ndibaza nti mutoni we nzahira he mvuga ngo ibiki n'ibiki kuko na aho urakunyeje ngo uziranye gute na profesa ngo kutambwira rebwa bwinshi umva ni stress nubwo naje muri kano kazi ni stress gusa morana nta tuzo aka rero umwe araza yongeye undasohoka nuramo kubimubwiye ntabwo nishyuye uko nyine nakangutse mu gitondo mu rugo nta ubanza ntarishyuye ukimara kumva ko bakwibye amafaranga wateje ambutiyaje wararwanye se hari akabari wanywereyemo harimo amakamera Shobora kuba nararwanye kuko nabyutse mu rugo ndumva ndi kubabara ahantu hose mbajije umuntu tubana mu rugo arambwira ngo naje nasinze nyine ngiye bucya mbona nasinziriye nta bindi nzi nari navunagutse kuko biri kose nararwanye kuko ntago ububabare nari mfite bwari ubw'inzoga gusa ni ukuvuga ko na karitsiye yako kabari utayibuka ntara nkubeshye rwose Mabuje ko ambwira ngo wasimbiye Remera. Ubwo nyine arabibaha amakuru uyafite. Yewe icyo nzi nuko. Wowe nyirayo wayaduhaye se uyifite. Amakuru ariko nabahaye nuko natashye nasinze nasinziriye. Ibirenze kuri ibyo ntabyo nzi rwose nabwakiye mu gitondo mbona ari uko navunaguritse rwose. Miliyoni zirindwi zitazibura. Nyine miliyoni zirindwi nanjye sinamenye ko zabuze gusa icyo nibuka ni uko nagiye mu kabari mfite igikapu kirimo amafaranga ngira ngo tujye guhemba abakozi hari harimo miliyoni zirindwi nyuma y'ibyo ngibyo ntabwo nzi uko byagenze nanjye mana yanjye we mfashe irya none pe ariko n'ubundi reka ngende n'ubundi nabibonye nakavuyo hagati yanjye n'umugabo pe urugo rwanjye rugiye kuba umuriro n'ubundi we nuramuko bimubwiye uriya mugore wa profesa Karumeni azahita akwirukana kuko urumva ibyo bintu birakomeye yazangize kumwirukana yanyirukana uzagerageze buryo ki uzakoresha nibazabimenya si byo Bre
Oya kuri ubwo buryo ntabwo bishoboka pe. Wamugane nawe mvuzo navuga ngo cyava ngo naryamanye na professor. Ibyo birumvikana. Narabivuze rega bahita bananiruka. Noneho ikirenze. Nabuze n'ukuntu tudose neza neza. Umuhanda ukuza ku mwana. Tya! Umva! Bira! Ngira stress zo mu kazi, nkagira stress zo mu tono maza ku nkenge. Umva! Cha wa mwana w'umunyarwanda we. Ndumva nikoreye ibibazo pe. Ntisina pra. Professor ntago ajya akeka ko mwabyaranye. Sinzi niba bikeka. Ubwo se Pierre nahera he mbimubwira koko. Nama please. Aziranye na Dutos. Baraziranye barakorana no sinahera mbivuga. Nubwo yazabimenya. Nabimenya koko. Azacura iki? Wazacu wambaye ana mushuru none nge si nyikaragiye urundo. Okay Bosco, nkurikije raporo mbiye ndumva bari kugukeka cyane nundi iyi case irakugarukaho. So genda wige kuri ako kabari ugatekereze neza abo mwari muri kumwe amazina uzayanyereza cyangwa nzagaruka kuri site. Na kibazo ndabitekerezaho ngiye. Uri bitekerezaho neza kuko ni wowe ushobora kugirwa ingaruka nini. Nyine ndabaza umuntu tubana uko ndisanze ariwe turi kumwe kandi umuntu yasinze nta bwenge aba gifite nta kintu yibuka. Ndabaza umuntu tubana mubaze uburyo nageze aho ngaho. Mubaze nuwanzanye. Oya humura. Wowe bitekerezaho gusa ushyira ubwenge kugihe. Kandi ndabizi uraza kubikora. Ana kibazo rwose bayobozi. Imana ibarinde. We machine akazi biragenda sha. Anje nzengu kande ngaruri zembo. Niko, hawa kosi vimeze iti. Eka mwere kinafira. Bula huku jangu wihutri kugira profesa yuku nga naruwe. Afazari waki wutra kugira dodo si yuko nga na ataro. Aki ya chila achiri kati. Eka ugiri ure. Mwendo sini yondira jesho kuja kumukira. Washaka kumuta. Yaga dusi nubwo ari umunyamategeko ntibimubuza kugira umujinya. Uzwagira umujinya mu buriya. Njye nibaza aho nabihera nkumva nagitekereje. Reka mwerekereje. Mwarwana mutarwana. Dodose ugomba kumubwiza ukuri akamenya yuko umwana atari uwe. Kuko nuramo kubibwiye profesa ashobora kutabyumva cyangwa akakwirukana. Nabyitwaramo gute? Ikibazo bya pure iki kibazo kandi kinakomeye ariko njye ubwanjye nabaye nzamu nkubimubwira ho gato nyine mumucisha mu make arangije arambwira tumva yimbuzinase ubazane mbatungane mwana ndejeje nkakuza njye umwana nagaru wanjye uriya mwana afite nirugu rya gutazanambeke wa zatuma nkuri niyo yaba umwana ari wabagaba ijana ngo nawe yaze hano zakuba vuga buki wa mungane ndamutse bibwiye professor mbere yuko mbwira dosi karumana byabikiza noneho umva habinduru byabitondora kabisa ahubwo namugiriye niyo we. Nese yo wicira hariya nk'abandi bicira. Benzanye. Komo ufite shake book niyo kunene kuvuga cyangwa Nase na wewe ngo ucire hariye wabyanze. Mhm. Nase shake book ndacyayisinye gute se?
Se va iau fuga cea. Urabi sinia mea la o. Asta e bolul, papa n-a murit de loc. Când a făcut zilul se va ajunge. Nu. Sunt absolut șocat. Nu sunt acum de curând. Nu, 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 Bosco, vino hano mu rugo ndagushaka. Tigitaraganya banguka. Mahabo Jasibo, niki gitumye anyandikira umusage mu rugo igitaraganya. Cyagiye kumbaza uko ko kubya mbanga arashaka cyane. Ikuno sheshoka kose. Cyo kumva telefone. Ugakuraho ibintu byose mbese ibite byawe. Umukobwa se yanzanye hano we gute. Ariko nanjye amahirwe mfite nuko inzu nayo ndi kubaka ino yuzuye. Kitwa nimero zanjye zose ndazihindura. Ntabwo azongera kumbona. Naki. Uzongera kumbona utahi ibyo gusa uzongera kumbona none wari simpazi none ndabigenza gute uyu mutyo se ndabigenza none nta nimero yo nticamo ni wabo simpazi sinzi ni yabarizwa aho ntakirundi we ndi muzima Reka kare gakeke iwanyu nyine urumva nimba nari mpavuye kandi nimero nakoresha burabizi yuko nayo yari cyo. Rero urumva bari bayimpaye ibyo yari yagomba gukora byari birangiye nagomba kuri settinga nyine. Bisettinga byose kujya nange utu unyivanamo ukatsiba kugira gute kuryo utazongera no kubonana. Ako nawe. Ese ko none twongiye kubonana sho. Asta e un ofis, cum e? Crecis? Nu ne sunt acum, s-o joi, e? Se mai voie, se? E la haci și cum o numai, e ca urim mai. Nu, ya meze neza nyine ariko ngatagira umuntu dusanga hanga dukora kazi musinyirishe kibuke niba ndese umuntu ugiye kwishyura sasi aba ari kumwe na bossira kapanje cye ku office ya boss ndebe ko boss ari wari nisanga boss ari ku kazi nibwo njya najya kureba mabusha ariko nisanga adahari areme impamvu mubwira ntago najye kuko ndabizi bari kumwe nta bindi baba bagiye kumbwira kibyari amafaranga kandi mabuja nawe ari kunyita kanya yashyizeho rwose ashaka kunyemeza uburyo yagiye yatwara kumwe na boss ntago byavuze kambanze ngiye kureba ko boss ari ku office eh nabakoze ugiye kwishyura ah okay nayo nashyizeho itegeko ko ngomba kuzaba bishyurwa mu minsi ibiri se va nici a găsit cu acolo. Când nu zângure am avară o. Obisnuit că când era urani e văzută. Scuze, iau gurundi. Și n-ar găti. Nu știu cum se cau unele. N-ar găna cu niște lucruri. Nu, nu, se cu ce tăi, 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 bana, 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 și ne uite ne cunoaște la pipa, la mine nu știu să sunt acolo. Ah, ziua cum e nava, când am văzut moșe, la casa mea, acolo am ieșit, am văzut să, văzut să am mai kisit, am văzut să am văzut acolo am, ok? Un
mba nabuze ikintu navuga cyangwa se nakora. Yego ndagukunda. Ndabizi, warabimbwiye. Nose niba ubizi, kuki mba mbona nta nta kintu wibwira, kuki ndetse utabonda, sibona nta umukobwa mwiza. Ese umugore wawe ndushe icyubundi? Nyine wegira ubuka se gihe twari bintu gakeye. Se ni igiki gitangaje abo. None se nyine urumva bigeze bidateje ikibazo. Ikihe kibazo? Se nari kubyina ntabwo ubikira hari. Nyaki. Nyaki. Uwe je nyine rabo nyine ntasimo biguhaye. Bise ahubwe ugiye gushishira. No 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 no. Nyose ni cyabonye bitangaje. Ngo sinyire sheke byorera ibirindaza kubikurikirana sibyo. Wowe ndumva nta kintu bikubwiye. Nyose iki bibi nase byambwira iki nyine bitwaye iki? Hagurwa hasaza ufite bakoze urugo rw'ubusaza. Ungomba gukora. Uwo nteje ibibazo ndikubwira ngo nteje ibibazo. Ese bigenze bitakanya? Ntabwo sinyiri kigiye gukurikiraho umukozi abonye unsoma, sibyo? Ngo genda genda sheke ndaza kwikuzana. Genda. Irye mu kazi mvuye genda mu maso. Nari narabibonye n'ubundi kuzarinkora. Abuja nagira ze nyamuha gishyushye gishyushye. Mabuja gira ubanguke nahageze. Inkuru shyashya ba mabuja bayigize watanje. Azi ko bose naba barimo arabikurikiranira hari. Umva ko bavuga none mbonye uruvugiro. Bashyira umaze iki? Ni sawa. Akazi kavuyemo se. Nasi kwa kambanyi kenshi. Kwa kambanyi kenshi, mwini nisi sigari stress. Mwivana se. Nani kiridwa murugo. Mwivana se. Mwana wacu sigari wa musigari we. Nini ariko ujye umugerageza umubonera kanya. Mwaga se. Ujye wibwiriza utahikare, ugende uganiriza umwana. Naba bikeneye. Ku kazi biragenda. Ukugenda umenyera? Ndamenyereye. Nu-mi se tito. Cu ceva am gândit cu ele. Nu cam până la urmă. Voi vizionez că n-a găsit gomul. N-a găsit gomul. Ce zimă nu cu abonia care casari, n-a bună n-a contrandi cu gusinira. Mă te ce rezivili bine, mă ringe. Nu m-am vrut mușini, ai să fac tot ce Gusama franga, nu-mi contrandi azi. Nu m-am vrut mușini. Banguka banguka nawe ngo bagutsindira baraho wigize wa danje eh shiri bande ishi n'urimo umeze utese ubabona ibintu ukora kuko ubikise nkora aya n'izo mabuja aramamagaye none ntabwo nzanga aramutse asanzwe nicaye ngo mabuja ariko mabuja mabuja iki aya ako bosco wajureba ko ngukunda ega ndagukunda naguhamagaye hano nta muntu uhari ninge wabikoze ni wabikoze simbare mu kazi ushatse kumva ko nitabye mutona no kwitaba mabwa wagerageje nka kwigarura no kugira karima k'igikona ari eh none oje ndakarimi uri sheri ndagukunda uri umuntu akarima k'igikona ugakuramo iguri kimwe cyose mese kabiri kangahe telefone ya mabuja oya kabiri kaga telefone amabuje itwiyaho ibyo nta kibazo kirimo niba nayifashe nk'ikoresha se nuko nanze ko ni inkoresha yandi itari bunyita
Ahunda ariko nago nawe. Eh? Ndagukunda sibi. Sirana kitatu. Nzi basi bakwimo nino panta. Sibyo nagapira. Aya, cyagora na yanakugora nariko. Uzabaguhera. 300 byo kwita ku mwana na ukitaho ndizera ko bihagije andi 300 byakoresha iyo. Kwici gute byo birahagije njya no njya naho kuyikora kuko ni njye wayikoze navuze ati 300 azaza gukenerwa ubukoresho nta mpamvu yo kujya buri munsi umamagara habuze umuceri habuze ubutoya ibyo bizashoboka ndabizi sibyo bizashoboka none se ubundi umwana wajyanga amafaranga undi usanga atari uwa umwana se oya wapfa umwana we n'uwanjye umwana we turasa kandi nubwo ataba ari uwanjye nyirawo yaba agwishije ibibazo yabagwishije ishyano cyane umwana ko yamvunye kubera ari uruhinja kugeza imyaka 10 byagorana cyane kuko n'amafaranga bama yaba ari menshi cyane yaba ari menshi uwo muntu n'icyo yaba afite cyose cyanyandikwahoyakuramo n'ibyenda by'akazi n'agapira shiri ariko byagoranamo oya ko byagoranamo kandi njyenyine ntabwo ariko njye nabikoze nzi neza ahantu bagishije ntabwo bireka kuba derira koko iki ukumbera derira aho se derira derira ngo ukunda hari ikibazo yuko ariko rega na derira yakundaga Samson ugira ukora hano warukoze ugira ukora hano